mutabaza kimu nimero 20 niyo nkuru namadani yambaye nimero 15 omborenga fitina nimero 25 gutera andru nimero 20 bagiye kutugezaho ubutumwa butureba twese nk'abanyarwanda ndaza kwasa kugira ngo muze gutega amatwi maze twumve ubutumwa duhere kuri kapiteni w'ikipe ya APR isa nkaho ari umushyitsi kuri uyu munsi ubutwari mu banyarwanda agaciro kacu ubutwari mu banyarwanda agaciro kacu ni APR football club yasuye ikipe ya Mukura Victory Sport muze kunogerwa n'uyu mukino mbibutse yuko urwego rushyandukanye n'imyidagaduro ku mpande za APR football club mukomeze muzirikane ko ubutwari mu banyarwanda agaciro kacu ubutwari mu banyarwanda agaciro yetezwa na tiligiro lake kimwe cy'amukura bibiri bya peri ubutwari bw'abanyarwanda agaciro kacu igice cya mbere kikaba kirangiye ikipe ya Mukura Victory Sport
ikipe ya Apel Football Club gitsinzwe na Nshuti Terosa. Bitter to German, Kurichin, Chama for a victory score. Kona mijitego chime ubutwari mu banyarwanda agaciro katu haje kwacha ramu chimeje kuona chipe ya Police Football Club ndetse ni chipe ya Chiyogo Sport mukanya gato cyane ndio mu kirije ukuri.